Chin Njuga we harya ni babala. Njuga babara we numusazi isi yose ramuza ariko nanye numusazi. Njuga icyo mukundira nago nakucwa n'inyota turi kumwe. Nicyo kintu mukunde muri filime zose twakinnye. Njuga bahiganwa ari agacupa. Kandi akabonye arakanzanira. Nicyo kintu cyatumye mukunda ariko ndimbati ntago aziguhiga inzoga. Cyakora kina filime bien. Urazi kuri hit. What? Urazi kuri hit. So I don't know except that I'm Congolese, I'm going to fly in USA. Yo, weka weka. Manu di hit sani Bujumbura yagukunda. Okay, aba. So naongea Kiswahili. Umuntu kuvuga ngo ngiye reka mu kinyarwanda kuko nibyo bari bwumve abantu bari afanga. Thecat rwose ndagukunda kuri uru ngaragaza ariko. Oya umukumbu mushimire yagusupport inzera kumenyekana niyo mpamvu twakumenye. Ngewe ntabwo njya nkunda ibintu byo kujya gauche ya droite. Thecat na cupa ry'inari nawe. Ni izina ry'Imana. Nibarangira. Oya oya. Akiyashaka ko ari umunyemana ariko adafite umwuga atari umunyamwuga kubera iki ko nyine mbona atari professional ahubwo cyane mu byakora kuba professional nk'urugero Welcome back to the channel. It's me, host Michu Miracle. Utarakura subscribe, please. Ndagusaba uyikore then ugure kajya ka notification kugira the next video. Ubu wa mbere kuyibona. Uno munsi twari twabemereye patu turi kumwe na Njuga niwe muramubona hano iruhande turi kumwe uno munsi twabahuje na Madame Mademoiselle la plus belle Assia ndetse ari kumwe na Yaka! N'est pas madame Serifie n'umukobwa nabo ari umugore. C'est moi voilà. So wo ari umugore n'umukobwa. Yavuze mademoiselle ariko. Assia bite. Ni sawa. Umeze neza. Oh yeah, I'm fine. Yeah. Njuga. Namahoro. Fresh. Hari byo tutarangije la fois passé. Yeah, tutarangije na twaza kubisubukura. Kwagize amahirwe ko kubona Assia. Assia ninde? Assia Assia ni umukobwa umuntu sinzi uko nabikivuga nkaba ndi umukinnyi wa filime kandi naciye muri filime nyinshi zitandukanye Rosine muri Nyinarengore nitwa Rosine abantu benshi barayizi Giramata nitwaga Giramata n'ubundi ni nyinshi ikindi nkaba mudusanze kuri set turi gukora filime twa Gatarina n'ubundi nitwa Gatarina muri no filime ni serie ica kuri YouTube kuri channel yanjye yitwa Assia Films yes niyo mwaje musanga turi gukina nyina namo nabo bakinyi bose mubona ari Yaka ari Njuga bundi bamwita ruva kwa ya muri no filime ruva G yes inyuma yuko tukubona muri ayo mazina yose Katarina Alice ni muntu ki Assia Ya ubuzima busanzwe umuntu utuje ndi umukobwa mfite imyaka ndege kuyivuga na mukobwa yivuga byatuma ngwingira ikindi narangije kaminuza muri RTUC ni Rwanda Tourism University ubusigaye twa UTB yes okay sinzi ibintu navuga reka tube tugereje ngaho Njuga Ego sha. Yewe yakamwana ntuka aba vraiment je suis très content kubera uyu mudada na sans Kigali Assia. Ariko ntuka vraiment mina fresh sana uburyo Assia mfashe. Cyane. Njuga tugaruke twe twakuba DJ uherutse tukubaza kuri film z'abarundi. Urazitsi. Filme z'abarundi ndazizi ariko nago nsobanukikeka mugenzi wanjye Assia namfasha kuko navuze ko nzi mugisha nkavuga ko nzi nyine ni izo ngizo ni mugisha ni hari zuzu yasi ya na igihe gishize nize kujya mu Burundi banyakira neza mana kamvuge manyeza abashinga naye n'abafaso ni n'abana beza mugabo na
ndabakunda cyane imana nyagasana abahezagire okay nagiye akamwana mu byukuri nabaye muri Kongo giye kirekire ngiraho bita uvira ariko nago ndagira ibujumbura ntamwe rero mwageze za bujumbura aho ngaho tuka vraiment mugiye muduha amakuru yaho ngaho cyane reka ndagize nyine iby'Burundi Burundi nahantu dukunda cyane nahageze ubwa mbere nahageze ari abakinnyi badutumye ba filime ba mugisha ba matematike na ba mamarigani sinzi ibintu na numumeri mwiza wo mu Burundi na benshi sinzi club imwe yadutumiye mu Burundi nyuma nongera gusubira nanone banyakira neza nagiye ahantu henshi henshi club dirac nagiye hahita gutera bora bora ndahazi hari ahantu nagiye bita gutera hafi no kwa perezida bahita akantu hari hotel nziza yitwa gute Kirili Garden nanywe na cocktail yitwa Kirili Garden Kirili yes wow nari enjoyinze manage Burundi ni heza cyane wo makuru dufise nuko Njuga band bagiye Njuga band barahari yo ngarabizi n'imizigo ndayifite na Sat B nande na Sat B abarundi nawe nawe ari muri Njuga band oh ya twara twakoranye cyane yararirimbanye eh numvise indimba yitwa uzagaruke ya Njuga eforo na foroyo tarayo yo kera nawe ngai nazana mishinyi kote ku banki sangana mishinyi kona ngai manake nini na masisi ngana za mwana masisi manake nini apana gucheza na mimi nakwambia stop stop re na bango na yako ya Njuga indirimbo igeze hehe na Sat B yararangiye iri hanze na video biri hanze byose kabisa indirimbo ni fresh ni indirimbo twateye mu ngana mushiki wacu uyu nguyu ni manager manager urumva ko bya bindi byose navuga ari ari fresh amazina yose nakwiturumva ko ari fresh tuguruke twari kubonye Tanzania ukunzwe cyane byagenze gute nk'umunyarwanda kazi nguhamagagwe muri Tanzania rero y'umuntu ukunzwe mu Rwanda Burundi Uganda hehe nta mpamvu ni bihugu by'ituranye ni East Africa hose tugomba kukorabora ubwa mbere nagiye gukina nabaye nominated muri sinema zetu Tanzania Yaka watuje sorry ngacice jamais de la vie ndabikubwengiye simbika ngo jamais de la vie na telefone yawe ngimi naenda uwo ni Yaka igihe cyose wabimba ko turi gukina filimi nagajya mu buzima busanga ngo mve ko ari acting ya ikintu cyatumye bankunda muri Tanzania ni ukubera ibikorwa byanjye abenshi nakoranye hari mu film hari umukinnyi nazanye mu Rwanda nijye mu Rwanda njyenyine nazanye Vincent Kigosi ndamukisha muri filime yanjye yitwa Jibu ni pe Jibu urumva ni filime yanjye akinamo ibyo bituma namamara muri Tanzania no mu Rwanda ndamuzana turakina najya muri Tanzania bakamfata like nk'umuntu wabo niko ninje muri industry ya Tanzania ya nanjye kumenyekana gutya ariko ya ni twese ni Afrika tugomba kuza kwambuka imipaka Burundi Congo hose nyine Afrika yose ishoboka niki film imaze kuguha kiri nakahe kunguko sinzi kuri kuri ntaho cyo ndiko ndavuga cyumva ifilime rero kwanzwe usanze ndi gukora filime yitwa Gatarina ni filime yanjye iyo ni filime yanjye sibyo nimba ngo ninjye muntu wazinye Vincent Kigosi mu Rwanda ejo yari hit kubwa kanumba bande numustare muri Tanzania n'ahandi ku isi yose kuba namuzana muri filime yanjye akankinira kuba nawe producer ni kigaragara ko filime ifite inyungu ntabwo nshobora guproduce nka filime y'imiliyoni eshanu z'inyamano nyarwanda for nothing ngomba kuba mfite amafaranga amahera yes ayo mahera rero narayaronse kubera filime kuba umukinnyi wa filime nge nakubwiye ngo ndi muri licensier muri travel and tourism management ariko ibyo nta na kimwe nkoramo nkora sinema gukwera ko ari umwuga nkunda kandi aricyo kintu kimfitiye akamaro mugabo urabizi ko ibintu byo kwiga ni just like title cyangwa ni ukuba dufite CV ariko cy'ingenzi ugomba gufocusinga ku kintu wumva ukunze cyane ukakibyaza umusaruro nabyaje umusaruro sinema umunwa wanjye
Yes. Njuga. Wiyumvise gute Assia guhamagaye ngo uje muri filme yiwe? No, cyane cyane nk'abantu bakora nabi bari ibintu biri yize, wowe umva nyine ari ibintu bisanzwe. Ariko bikaba none ari n'indi ntambwe kuko muri sinema turafashanya. Anyeneye namufasha, mukeneye nawe yamfasha. Nanone akarusho bikaba ari byiza nanone cyane gukora filme ikahita ikundwa n'imbaga y'abantu mu gihe gitoya. Ya bigaragara hake. Assia, wahuru kina mu yandi mafilme baguhamagaye gute wiyumviriye gucreatinga iyawe? Nge ntago ari ya mbere, nagwe ngo ni nka movie ya gatanu nikoreje. N'ubu nakoreraga abandi ni nanikorera. Kuva natangiye nabitangiye mbifatanya. Rero kuba nakora ibyanjye ni ikintu cyiza. None kuba nahamagara Njuga cyangwa abandi bande kuba namutoranyije muri mu bantu miliyoni cyangwa abantu igihumbi dukorana mu mwuga wa sinema ni uko ari ikintu mubonaho. Ari talented, azi ibyo akora, azi akazi akora kandi akunda umwuga we. Icyo ni cyo kintu gitandukanya umunyempano n'umunyamwuga. Ushobora kuba uri umunyempano utari umunyamwuga, ushobora kuba ufite tala ariko utazi kuyikoresha, utayibyaza n'umusaruro. Njuga yari atandukanye n'ibyo. Ni umunyempano, ni n'umunyamwuga, azi n'ibyo akora n'ibyo akunda kandi afokasinga ku kazi ke. Nawe ni umuntu ukunda sinema. That's why mukoresha dufatanya buri kintu cyose, nawe project ziwe tuba turi kumwe. Niyo mpamvu rero nkunda abanyamwuga, abantu bazi baha agaciro ubuhanzi. Wowe nka Njuga ndakubwiye umbwire kuri Ndimbati, wambwire iki? Ndimbati ni umuntu uri aho ngaho nyine nk'abandi bose. Nezo Ndimbati ararenze buriya, ntago Ndimbati arenze ku buryo wamumbazaho nyine. Ya ni umuntu uri aho nk'abandi nyine. Hari ujye unumvise Ndimbati akubwira yuko nta utoshobora gukora ibyo ushaka byose uri kuri set, nibyo? Nashobora gukora ibyo nshaka. Udashobora no gukora interview kuri set kubera ko director atokwemerera. Ntabwo bibaho kubera ko director atanyemerera. Uri umuntu ushaka interview kuri njye kandi mbona ko ari ngombwa, ugomba kuza nkayiguha. Ariko nabangamiye akazi ka babandi, ushobora gukina scene yanjye twarangiza tukajya ku ruhande nkaguha interview then ukagenda. Ariko ngo director niwe wabagutwara kandi nibyo? Mese director ndi umwana. Director hari akazi tuba dufite, wenda nk'urugero nko muri Seburikoko cyangwa reka mvuge urugero muri Catherine. Nshobora kuza gukina Catherine, Assia yampamagaye, sibyo? Namara gukina Catherine scene ze nkazikina nk'uko namwe mwaje mukarindira tugakina, nyuma tugakora icyabagenzaga. Ntago rero nabangamira akazi ngo mbangamira akazi kamwe nica kandi, no. Ndabanza ngakora ka kandi kamwe, namwe narangiza ka kandi nkahita nza tugakorana, kuko ni njye ubabahaye location yaho tugomba gukorera. Kimwe kuko ushobora kumpamagara muri location yawe nkayizamo tugakora, nta mpungenge. Ndimbati hari ikintu Assia yaje kuvuga ngo hariho umunyamwuga n'umunyempano. Ndimbati afite impano? Ntacyo namvuga kuko ntabwo ndamugenzero cyane, by'umwihariko ni n'umukinnyi wanjye akina muri Gatarina. Ariko ibyo bintu by'umunyamwuga n'umunyempano ntabwo ndamugenzura cyane kujya mbaze kuba nagusha muri klase runaka. Ubona kubwe ni Njuga kuko niwe nzi. Abandi rero nimba kubwira nuko nabo nzaba nabagenzuye. N'umunyamwuga n'umunyempano. Ndimbati subu ni umunyamwuga. Ashobora kuba ari umunyempano ariko adafite umwuga, atari umunyamwuga. Kubera iki? Kuko nyine mbona atari professional ahubwo cyane mu byo akora. Kuba professional nk'urugero, ndibuka ijoro ryashize mwamuhamagaye turi kumwe, mumubwira ko mushaka interview, arabitaba muraganira, muvugana uyu munsi ko agomba kuba interview, mumuhamagaye afite uko yabasubije, ababwira nabi kandi aho mwari muri ni naho yari ari, namwegereye umwibutsa aragusuzugura. Se mubonyemo umunyamwuga cyangwa mubonyemo agasuzuguro, icyo rero nawe wakagombye kukisubiza bitewe n'uburyo yakwiyeretse. Ntago ngiye mvugira mu ivumbi kumuvumba, uvugo ngiyewe ashobora kuba ari umunyempano ariko ari atagira umwuga mu kazi akora. Ndashaka kumbwira Assia, Yaka wamwiyumvire gute? Yaka namubonyemo impano idasanzwe. Sinzi uko nabivuga, afite umwihariko kurenza abandi bakinnyi bose twakenanye. Ni wa muntu
ukina ibintu bimurimo nagasoma ndakubuguza kuri ntago ndama script n'umunsi n'umwe ariko nwa muri ashana kuvuga ngo ariko akantu yo mugakora gutya byara kugenda neza ibi nibi ukajya ngo ahubwo arantekereza ibyo nashaka gukora afite impano niyo mpamvu rero ngewe mu buzima bwanje nkunda guteza umuntu ufite impano imbere wariwe wese mbona uri talented na gusupportinga kugira ngo ugere kuri sibyo nicyo ngicyo namubonyeho ariko ikibazo kiwe arasaragurika cyane aba yagiye yaka waragaragarutse yaka umeze neza yes ugarutse uri serie uki mu byukuri Assia we aransi yaranyirira yazukuneye ndimba turamuze ndimba tino twarawe ariko yumvise mu musinyi byiri na muntu nyobora ngi ndiyobora niki wavuga kuri ndimba uki ndimba ati akina filme neza kandi abikora yitunze nico kintu namukundiye bijya akora byose abikora yitunze ntago ajya hubuka ikintu njuga we harya ni babala njuga babara we ni umusazi isi yose iramuza ariko nanjye ni umusazi njuga icyo mukundira ntago nakwicwa n'inyota turi kumwe nico kintu namukundiye muri filime zose twakinnye njuga bahiganu hari agacupa kandi akabonye arakanzanira nicyo kintu cyatumye mukunda ariko ndimba ati ntabwo azi guhiga inzoga cyakora kina filime bien urazi kuri hit what urazi kuri hit so I don't know except that I'm Congolese I'm going to fly in USA weka weka manu uri hit sani Bujumbura baragukunda okay aba sunaongea Kiswahili umuntu kuvuga ngo ngiye reka mu kinyarwanda kuko nibyo bari bwumve abantu bari hafanga ariko abarundi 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 ni inshuti zanjye abarundi twarabanye n'abambona wenda kuri za televiziyo harimo n'abanzi kuko twarabanye inshuro nyinshi turi mu bibazo bikomeye ariko so is not necessary kubivugira ngara uri hit cyane ku buryo Thecat agupostinga misi yose umubwiye iki Thecat rwose ndagukunda kuri uru ngaragaza ariko oya umukumbu mushimire yagusupportinze ra kumenyekana niyo mpamvu twakumenye ngewe ntabwo njya nkunda ibintu byo kujya gushe ya droite Thecat na cupa ry'inari nawe ni izina ry'Imana niba arahandi oya Thecat kwa tagura icupa ni itegeko se ya duhurutse kubona ama award aheruka gutangwa yavuga ku iki Assia nayo ingiye kwita Gatarina nitwa Gatarina we ama awards wayabonye gute wari uberewe nari mberewe cyane mba nifunze no ku mwana wanjye twa yakamwana ariko ikibazo baratwibye ariko nari kibazo ninde yabibye yaka yara ngo barakwibye oke urebye filime yacu ukuntu iryoshye ugeranyije na ziriya bakinaga rwose barakabisa nabo ubwabo baratubonye baramwara nyene muri kubona na babalao angaha ninde babalao ukuntu byonyine twinjiye none bakitubona kuri stage baniri kubera iki bibaza yuko hoba harabayemo ubusuma muri tango nta bintu byinshi nabivuga by'ubusuma barabizi nabo ntacyo ninja kubabwira bazumirwa abayemo ubusuma bwarabaye tujye tubwira abantu tukabahereze nibo njye no gutegura ibintu bajye bategura ibintu babe professional nicyo kintu twababwira babe professional bareke kuduha ibihembo by'ibiti usa umuntu ajya kukubita igihembo cy'igiti kitagira n'atanu none uri barangiza kuba wenda wabubashye ukajyana no mu bintu byabo ntibabikubahire bagashaka kukwereka ko bafite imitwe ifunze yo kugusuzugura bafungura umutwe wabo tubahe akazi bakore yes yeah aha hari okay ngewe ira interview icyambere kuko wabonye ukuntu ngewe ibihembo ngewe nyimura byibuze ndimba ati urebye ukuntu aryoshya filime ndimba ati yabonaga gufata igihembo kuko arahema okay ngakurikizaho bari abandi bari barariko tukavureba oya wowe nkuvuze wowe Assia kubera bazi ko dukorana
bavanga kayaka nubundi gakunda hasi so ndagukunda ariko nta bihembo dukene tuzaryeyo dufite thank you very much hari kibazo cyane hari ikibazo nibajije umunsi umwe umunsi mbona gatarina iri kira posting by posting kuri Facebook ndavye page sanga si page wawe ni page yitwa ibigezweho wobo bizi mu bufitane kontra nabyo nzi kimwe cyo kimwe nabandi bose bashaka kwigana ibihangano by'abandi to twaravunitse to twara show ya amafaranga menshi kujyanga byose bigere hanze nuko twa twakoze cyane rero najya ngombire buri muntu wese sito prendi kwivuga ndeba muri kamera kujya buri muntu wese wese waba uzi ko ashaka gukoresha ibihangano bya Assia Films haba Gatarina haba Online Love haba filme yose njyanje ndashaka kumureportinga kandi nago nza reportinga kuri YouTube gusa even na ribu yo mu Rwanda bizageramo kandi bazanyisha amafaranga menshi we muntu wewe uzi kufite filme yawe yanje uzi kutashayo nice cyatanu ndakubwira ngo hari cyano nyinshi maze kubona ho Gatarina hari cyano maze kubona mu Online Love nta numwe wafashe kwishura ngiye gukora ikintu kimwe nuko reportinga okefa sibi ibicano byose bikavaho kujya muri ribu ntango byarangira kugusiba cyano gusa wowe umuntu uzi ko wamfatiye filime yanjye navunikiye ukayipostinga ukayishyiraho ukajyushaho episode ya mbere ya kabiri ndababona rega nago nuko mba nidonze nzabereka ntago byarenga ukwezi ntabarangiza ndabashimire cyane kuba mwemeye ubutumire bwanje murakoze cyane abashinga nae abafasoni turabakunda n'abanyarwanda muri rusange n'igihugu cyacu mwirinde coronavirus Ya reka dushimire abantu mwese mwari kumuna turaba kuri Way TV ndakwibutse niba utarakora subscribe please uyikore then ubugure kajya ku notification kugira the next video ubu wa mbere kuyibona ndabibutse ko twari muri gatoto muca mumva abakurikirana filme y'inyarwanda muca mumva aho turi ahariho ahanje ndababwire nti it's me your host Michu Miracle ndabaseze ndababwire nti je vous aime je vous embrasse ciao ciao ciao